Tugiye kwiga tumaze kwiga amasomo abiri aho nabasobanuriye ibice bya gitari nongera kubasobanurira n'imirya babwira na gamme majeure yubakiye ku inota ry'urufunguzo rya do. Uyu munsi hari akantu nabahitiyemo nshaka kubakorera no kubigisha gafasha umucuranzi wese mu nzira yo mu rugendo rwo kwiga cyangwa no kuba umucuranzi mwiza. Iyo ukunda gufata umwanya wawe ukumva izindi ndirimbo uko zikwimpressionye cyangwa se zigushimishije, ukafata gitari yawe ukagerageza kwigana uko ushoboye, ntabwo bihita biza ku kanya, ariko bigenda bigufasha kugira ngo ubashe kumenya urwego abandi bacuranzi bagezeho
cyangwa se bikanagufasha no kugira ngo ubwawe ubashe ku developa intoki zawe like imicurangire yawe we develop mu buryo abandi bacuranze nabo bagenda bacuranga ubuhanga bafite ubwigane nuko nguko umuntu agenda yiga wigira ku bandi nawe wiga ushyiramo ibyawe niyo mpamvu uyu munsi rero hari indirimbo yane yae nakunze mu minsi yashize ni indirimbo ya Danny Vumbi bita umugozi ni indirimbo icuranze neza uyumvise wumvise bass irimo n'umucuranzi wa guitar bass uzumva ari indirimbo iri mu buhanga ikindi irimo groove idafite akavuyo iyo bavuze groove ari umudiho inakavuyo ifite harimo udusoro duke turyoheye amatwi narayifashe rero ndareka nze wowe mukunzi wa Easy Music Rwanda ndekanze nyiguse n'uyisatagura nyishyire hasi ngende nkwereka bimwe mu by'ingenzi ushobora gukenera ubaye wenda utabyiyumvira wenda cyangwa se byakugora ndabandereka nze nyigukorere niyo mwabonye nabanje gucuranga noneho turagenda tuyinyuramo etape par etape gahoro gahoro kugira ngo wowe ubashe wowe ukiga ukiri mu nzira yo kwiga gitari ugende umenya se hano babigenje bate hano babigenje bate hano babigenje bate mbese byose ndaza kubigusobanurira uri kureba ino video rero ntiwibagirwe gusubscribing wibuke ko iyo usubscribinze buriya natwe biba bidufashije mu bundi buryo bwo kugira ngo ubutaha tuzabashe bibazabashe kutworohereza kubategurira izindi video nziza nk'izi ngizi zigenda zibafasha uvuga ngo muba mudufashije ikindi cya kabiri ni uko buriya iyo urebye video ugakora comment cyangwa se ukatubwira nayikunze cyangwa se nanjye ndashaka ko muzagira mbese ukatwoherereza ubutumwa bugufi butwereka uko wabyakiriye biratunezeza cyane nkomeza nshimira abantu bakunda kuduhamagara bakatwandikira kuri WhatsApp bakatwandikira ku ma Facebook bakatwibutsa abo bose ntago nirengagije ko umwanya wabo bafashe bakatuganiriza bakatubwira uko babyumva bakatubwira aho bageze mbese bigenda bidufasha natwe kugira ngo tubashe kumenya uburyo turi butegure andi masomo azaza ikindi cy'ingenzi ntiwibagirwe gusangiza abagenzi bawe kugira ngo nabo babashe kumenya niba hari umuntu uzi ukunda gucuranga ariko yabuze uko yabyiga ushobora kumujya umusangiza ano ma video kugira ngo nawe amufashe urakoze reka dukomeze mu kanya yes dutangiranye na introduction y'iyi ndirimbo iyo utangiye iyi ndirimbo uhita wumva harimo akantu k'aka introduction yes kuri introduction harimo akantu gacuranze like ya murabyumva bivuga ngo ni akantu ucuranga ariko atari ugupfa gucuranga ushyiramo akantu kameze nko gusiridinga gusiridinga ni kwa kundi ucuranga uri kubibona akazamo akantu k'agakaraza ukuntu niyo tekinike irimo hanyuma ikindi ugahita uza kuri octave yo hasi ugahita ukurikizaho kano kantu niko ga parti kabanza nojo like nuko nguko noneho amakode ukora cyangwa se nuza amanota ukora ni 1, 2, 4, 5 cyangwa se ni D na E na G na A ukagaruka kuri D hanyuma hazamo passing code cyangwa se nuza like passing code hano kuri bass A1 n'akantu gakunda kugarukamo cyane imbaraga ni nkeya umutima wanjye noneho harimo n'akandi kantu iyo ageze ku mutima wanjye umutima wanjye
cyose yes, you don't need ntabwo ngukangisha uyu mukozi wo kwiyahura n'ubundi ubuzima kuba no G and A ntabwo ngukanga nkuba ngukangisha One. I hope like ufata one na three cyangwa se ufata D na F sharp D and F sharp ugahita ubifatira icyarimwe ugahita ugaruka kuri one yeah, yuri mucuranga ni byiza ko ugenda wita ku bintu bijyanye na ma passing code. Hano hari yashyiramo konyine ako konyine nta bindi bintu ashyiramo. Amakode yo nasanzwe ni E D n'andi D E F and G. G and A. Don't you understand? No, no, I will come ni mu bwoko bwo kugira ngo nyine ubyoshye ibintu uri gucuranga ntabwo wahora ucuranga D, E, G, A ugenda nyine unyuzamo utuntu ku buryo nyine ugenda ucuranga ni natwo uno mucuranzi yagiye akoresha kugira ngo ino ndirimbo irusheho kuryoha kubura kwihangana akanako ni akantu k'ingenzi hano harimo icyo bita chromatic scale na scale Kira kunutanda, jenziya.
Yes, kano nako tukavunaguye. Mwakoze kudukurikira ushobora kuba ufite igitekerezo cy'indi ndirimbo ubona wenda ushaka kwiga cyangwa wumva yakuryoheye ukayitwandikira muri section muri comment tukazayigusatagurira nk'uko twabigenje kuri iyi ngiyi ikindi ni uko ufite n'inyunganizi n'iki mbese waziduha ibi ngibi nakoze ntago biri ntuza ntago biba ntago bintu byose bakoze muri studio ariko wamenya kugenda ubikurikiranya cyane hari ugenda wibagirwa ariko nagerageje kugusheringa ubumenyi mfite kuri iyi ndirimbo murakoze